Reka mbabwire ikintu mishuriwe n'umwuka. Ntuzakore ikosa ryo kuza gusenga hano uje gusengeshwa n'ibibazo, kuko nuza gusenga hano uzanwe n'ibibazo, Imana ntabwo izabigukura imbere, kubera ko ibibazo nibyo bituma Imana ikubona mu nzu yayo. Ndasubira, nuza gusenga kubera kuri muratinya umurozi, uti nabonye profete kuri YouTube abakoraho abadayimoni bakagenda, uzaza ngo usengere bahunge. Ariko kuko Imana iri kubona ko ari cyo kikuzana, nudamarara kabiri izongera ikande kuri buti bwira umurozi iti haguruka ndabona yananiranye. Wowe uze mu nzu y'Imana uri gutinya umurozi, nuza mu nzu y'Imana gusenga uri gutinya amadeni, Imana izagabanya imisonga ikoresha umuntu abe yishuye makeya. Nujyama igasinzira ibwire banki iti muhaguruke, naho wakuraga amafaranga ihafunge. Ngira umuntu muri kwe ngo ugomba gusenga udasengeshwa n'ibibazo, ugasenga washubijwe, ugasenga utanashubijwe. Mbibutse ikintu kimwe, gukizwa nabi bitera umwaka. Muntu wageze hano babe bakubwiye bati hari umuhanuzi ukaza uje kureba, kuba warenza hariya ukaza hano, nukizwa nabi uzabona ishami bizagukora. Imana aho kuguhomba yagira gute? Hari abantu basenga ngo ko nasenze ngo nkazamuka Kanyarira, ngo nkazamuka Kizabonwa, ngo nkajya mu butayu. Iyi Imana irimo iranziza iki? Reka nkubwire, iyo ukijijwe nabi Imana iguhozaho inkoni kugira ngo izakugarure mu nzu yayo. Bwira umuntu muri kwe ngo reka kwitotomba, Imana niyo yagukubisa akanyafu kugira ikubone. Reka kwitotomba. La Maria Saria Garia Faria Dra. Imana yari ikeneye kuyibona. Nigeze umunsi umwe mbwira uwo muntu muri kwe ngo uretse ko Imana igutabaye, naho ubundi wasaga nabi kera. Bimubwire ntacyo bitwaye. Yesu we. Barizo umuntu muri kwe ngo ifoto yawe yahahise imeze ite? Ni ibintu se. Akubwiye ko imeze ite se? Yesu we, katuhe aramburira Imana amaboko. Haleluya! Ngira uwo muntu muri kwe ngo uko biri nubwo mbabaye, ariko uko biri biraruta cya gihe. Papa, no uko biri biraruta cya gihe. Nubwo hari ibitarimo birasobanuka. Uyu munsi usigaye wambara agakweto gahagaze ugatambuka, kera se warakambaraga. Gabanya imiteta aho ngaho, Imana hari icyo yakoze. Katuramburira Imana amaboko. Kankubwira ikintu kimwe, muri ayo marira urarurira, muri ako gahinda ufite kenda gusatura umutima wawe, muri ubwo bushomeri ubona inzira zanze, muri ubwo bukene burimo buravuza induru inyuma yawe, muri uko gusuzugurwa n'utakaba yagusuzugura ufite, Imana irambwiye ngo nyuma y'ibyo Imana igiye kukwibuka nk'abandi. Amen, haleluya, haleluya, haleluya. Warakabakabye ubura Imana, warashakishije Imana urayibura, warasenze Imana ntiyagaragara, uvugana n'Imana ariko ntiwayibona. Imana irambwiye ngo hari igitondo nawe Imana igiye kukwibuka nk'abandi. Ramara masaya bose, hari igitondo. Ninde upfisha ubukwe bwa buri munsi? Ni wowe. Ninde akazi udepoza ukakabura? Ni wowe. Urugo rwacyanze? Ni wowe. Mubwire ngo humura hari igitondo, humura hari igitondo. Umubabaro n'uw'igihe gito, ijoro naryo n'igihe gito, nibwira kenshi muri isi ariko nuko arabona hazabayo, hazabaho igitondo. Gihoraho nibwo ntazongera kurira ukundi. Imana ibahe umugisha. Fata uwo muntu mu kiganza, gira amagambo umwaturaho y'inkomezi, gira amagambo wowe umwaturaho y'inkomezi uwo muntu muri kumwe, mwatureho amagambo y'insinzi. Uwo muntu muri kumwe mwaturaho amagambo y'insinzi, mwatureho ikintu cy'agaciro gikomeye. Umubabaro ijoro naryo ni iry'igihe gito, ndirira kenshi muri iyi si ndimo, ariko nuko ntarabona hazabayo igitondo gihoraho, nibwo ntazongera kurira. Oh, hazabayo igitondo gihoraho, nibwo ntazongera kurira ukundi. Umubabaro ntwaye kuko nzabibagirirwa kwa Yesu, ngo ifite kubabazwa mu isi ijuru ni Satani nubwo ungerageza ukambabaza, hari igitondo hazabaho igitondo gihoraho, nibwo ntazongera kurira ukundi. Mbere yuko ninjira mu mwanya wo guhanura, tujye gusenga Imana. Wowe uri hano, ni igiki kiguteye ubwoba? Imana yawe iracyari kumwe nawe, ntabwo yagutereranye. Unyemerere muri uyu mugoroba dufatanye n'abamarayika n'ibizima n'abakero kugira ngo twamamaze neza yawe. Amerutse he? Vuga ngo uyu munsi ngiye guhindurirwa amateka, n'Imana yanjye, Satani guhera uyu munsi ubuzima narindimo ngiye kubusohokamo nta mwaye, Amen. Amen. Icya mbere, Imana iguhaye akazi. Wavuye mu Mutara uza gusenga cyangwa n'abantu waje gusura? Oya, nari ubu nubwo gatabo nteranira hano. Naraguhanuriye? Oya. Guhanurire? Yo. Imana irambwiye uri mu buzima butoroshe cyane. Imana irambwiye ngo hari umwuka ufite w'inyatsi utakoroheye. Satani yaguteje igihombo, uyu mwanya tuvugana nta cyerekezo ufite muvandimwe. Kabisa ndakora ukagira ngo sinkora. Lomiza andoleti de mai. Imana irambwiye ngo ikwishuriye ideni udakozwe n'isoni. Imana ikwishuriye ideni udakozwe n'isoni. Hari amafaranga ugiye kubona mu buryo butatu. Kandi Imana irambwiye ngo ideni igere riri guteye ubwoba. Imana igisha udakozwe n'isoni. Ufite ideni papa? Hari 100,000 ugiye kubona muri uku kwezi tugiye kwinjiramo, uzabona 200,000. Hari umuvandimwe uzakoherereza 20,000, azaba abaye angahe? 220. Mbere uzaba wabonye ibihumbi bingahe? 100. Ubwo azaba abaye angahe? 320. Urimo ideni ryangahe? 320. Imana irambwiye ngo nkubwire ngo mu rugo rwawe Imana ishyizemo ubutunzi bufatika. Haleluya. Ntabwo Imana izemera kukogwa n'isoni. Ramasitaboshi. Kandi Imana igiye kuguha akazi kari VIP. Katuzamura Imana icyubahiro.